Ya navuga ko ni igisobanuro cyo kuzamuka kwa Tour du Rwanda kubera ko 2019 ubwo twakoraga Tour du Rwanda ya mbere ya kabiri n'igice kimwe twagize amahirwe kubona nibyo amakipe nka Astana yari imaze gutwara ikipe tuzi ikina muri Tour de France ibayemo abakinnyi nka ba Vincenzo Nibali batwaye Tour de France ya 2014 ibyo byari intangiriro mu by'ukuri y'urugendo rwo kuba twagira Tour du Rwanda iri professionnel. Iyo muze ngo ni Tour du Rwanda iri professionnel bivuze iki? Nuko nimusubira inyuma gato muri Tour du Rwanda 2.2 twagiraga mu makipe kijyahe za Benediction zari amakipe makreba asanzwe twagiraga za Les Amis Sportifs. Iyo ugiye muri 2.1 rero ntabwo amakipe aba yemewe. Ubu ugiye mu makipe wabigize umwuga. Ikipe zitabigize umwuga zizamo niko twabyita ni amakipe y'ibihugu nk'ubwo dufite mu Rwanda, Maroc, Algeria. Nyuma yaho rero twatangiye no gutangira kubona abakinnyi batwaye etape muri Swat, muri Tour du Rwanda, muri Tour de France, muri La Vuelta no muri Giro. Icyo cyari kimenyetso nyuma yaho nkuru twabonye ba Genese, tubona ba Pierrora. Ubu rero ku mwaka wa gatanu wa Tour du Rwanda tugeze kuri vo kwakira n'umuntu watwaye za Grand Tour. Ni ufite Tour de France enye, ni ufite Giro d'Italia, ni ufite La Vuelta. Mu by'ukuri ni igisobanuro cy'uko Tour du Rwanda irimo iragenda ikura. Ntabwo tukiri ku bantu batwaye etape gusa, tugeze ku bantu batwaye ariya amasiganwa akomeye. Ntekereza ko ni byiza, ariko ikintu cya mbere gituma bikura cyane ni uko mu myaka ibiri iri imbere u Rwanda ruzakira shampiyona y'isi. So urumva ko hari icyizere cy'uko 24 bishobora kuzaba birenze 25 Tour du Rwanda mu kwezi kwa kabiri mu gice cya nyuma cy'umwaka ari muri shampiyona y'isi ho bizaba birenze kurusha ubu uko turi kubibona. Umva rugarutse ku mazina atandukanye aza muri Tour du Rwanda mu myaka itanu ishize ugeze uyu munsi ku buryo noneho tubaye nk'abinjira mu makipe azitabira Tour du Rwanda y'uyu mwaka abantu bakwitega iki? Icya mbere navuga ngo nubwo Froome azaza mu ikipe ya Israel Premier Tech njye ntabwo mfite icyizere cy'ikipe kuko urebye bazana abasore babiri b'abanya Israel bazana n'abandi basore babiri b'abanya ndumva ni nka Australia cyangwa se New Zealand hariya ntabwo ari ikipe ikomeye cyane niko nabyita ku buryo n'umuntu avuga ngo ni ikipe y'abantu bashobora kuza bashobora kuba abakinnyi beza gufasha Froome mu gihe Froome koko yaba atari nk'uko tumaze iminsi tumubona ariko hari amakipe noneho kuri mu by'ukuri yavuga ngo yiteguye iyo ngiye kujya muri details z'amakipe ekipe ya mbere mbona uyu mwaka nkavuga ko ifite yiteguye nk'uko yatwara Tour du Rwanda ni ikipe yo muri Malaysia yitwa Terengganu. Impamvu ya mbere navuga ngo Terengganu ifite abakinnyi batatu bafite ubushobozi bwo gutwara Tour du Rwanda muri batanu. Uwa mbere ni Eyob Metkel nk'ibisanzwe ni umukinnyi ufite etape eshanu za Tour du Rwanda nubwo kugeza imyaka itanu ishize ataratwara etape ariko twabibonye ntabwo yigeze ashobora gutwara Tour du Rwanda yabaye uwa kabiri yabaye uwa gatatu aracyategereje umwanya wa mbere. Bagaruye Anatoly Budiak ni umunyekirenda watwaye etape mu myuka yarangiriye kuri Kigali Convention Center umwaka washize arangiza niba nibuka neza kuri podium. Noneho banaguze umukinnyi witwa Jesse Ewart w'umunya Irilande wakinaga ikipe ya Bikehead ayijyamo nawe yangije kuri podium. Ni ukuvuga ngo bafite abakinnyi batatu nibura bazi podium ya Tour du Rwanda. Abo ni ikipe navuga ngo yakina Classement General igashaka Maillot Jaune ndetse ikaba yanakina n'amayetape kuko mu gihe cyo bimeze neza bakaba bafite umukinnyi baplashije neza kuri Maillot Jaune byaba byoroshye ko abo babiri bandi basigaye ntakizemo abanyamalezi yabayirimo kuba bashaka amayetape. Iyo ni ekipe mu by'ukuri navuga ngo umuntu yatekereza cyane. Hari ikipe ya Green Project Baridiani ikinamo Enoch Mulbahan. Umuntu nagarukaho cyane ni Enoch kubera ko Enoch yatwaye muri kino cy'umweru yatwaye shampiyona ya Afurika yo gusiganwa ku magare. Bisobanuye ko ni motivasiyo ikomeye. Ni umukinnyi umwaka ushize niba nibuka neza wasoje ku mwanya wa gatanu ni umunyeritereya. Uretse kuba afite ikipe ya Baridiani yamukorera afite n'abanyetere ikipe yo gushaka kumukorera kuko amanota abonye ya muri Tour du Rwanda atwaye anagiye no ku ikipe yabo y'igihugu. Hari ikipe nshya y'abanya Espagne twa Euskadi ifitemo abakinnyi babiri bakomeye harimo uwitwa Mikel Biscara ni umukinnyi ukinnye amasiganwa akomeye ariko umuntu yatekereza kuri Classement General kuyikina ariko bakanagiramo uwitwa Mikel Turia yatwaye etape ya La Vuelta 2019 etape ya 11. Kuri njye
yanubije ko umukinyi yatwaye etape ya Tour de France, yatwaye etape ya La Vuelta, yatwaye Giro d'Italia, nyifata ngo kumva wenda ngo umukinyi nta mukinyi w'umuswaki na Premier League. Burya abari uvuze ngo uramo ngo ni umuswa muri Premier League, ni umuswa mu bahanga. Ariko iyo umujyanye muri za Champions abo muhanga. So iyo ufite etape ya icyo twita Grand Tour, nuko mu byukuri uba ugaragaza urwego. Hejuru y'ibyo ariko hari abakinnyi ku giti cyabo. Utarebye ku ekipe yose ukavuga ngo uyu mukinnyi arakomeye. Ntekereza ko kugeza ubugiye yo mbara etape ya Rwamagana na etape izarangira igisagara, ntekereza ko namaze kubona nyirayo. Kubera ko ari umusore w'umwongereza ukinira ikipe ya Sudar Quick Step yitwa Ethan Venon, mpa amahirwe yo kuyitwara. Impamvu ni iyihe? Ni umukinnyi mwiza utambika ukiri muto w'imyaka 21 niba nibuka neza. Ni umukinnyi muri uyu mwaka yamaze gutwara etape ya mbere, nibyo ni isiganwa rya 1.1 ryabereye Parma, yitwa Trofeo Parma. Ariko urebye sprint yakoze, inyereka yuko mu gihe cyose yaba ekipe yabashije kumupurasa neza Rwamagana byashoboka, ndetse byanashoboka Igisagara, kubera ko Igisagara umaze kugera kumanuka kuri groupe Skol Officiel de Butare na Kabutare ukagera hasi, ntibyarazamuka. Ariko ntabwo kuzamuka kwatuma umukinnyi ufite imbaraga usanzwe atambika yasigara, ubwo ekipe igomba kumufasha kugira ngo imuzamure, nibagira Igisagara bagatambika kugera hariya kuri Gymnase ya Gisagara. Unavuga ko ni umwe mu bakinnyi bakomeye. Ariko nanone muri aya makipe twitondera amakipe icyo twita development team. Development team navuga ngo ni nk'ikipe ya Quick Step, ubusanzwe tuzimo abakinnyi nka ba Ara Philippe, kinamo abakinnyi nka ba Van Poel. Aba bakinnyi baza baba bari mu ikipe yabo y'abato, bakaza kugira ngo bashake amanota atuma baza baba promoted, ndetse baba banafite amahirwe yuko uyu mwaka bashobora kuba bakina ya ma Grand Tour, bakina mu ikipe ya World Tour. Iyo ni bya mbere. Icya kabiri ni ku ikipe ya EF Development Team ya ba Merawi Kuduse, bakinnyi yahoze kinama bakinnyi nka ba Rigoberto Urán, ya ba Esteban Chavez. Niyo ni ikipe aba bakinnyi bato batanga akazi, nkuko twabonye mu minsi yakize ikipe ntoy'Abongereza yabikoze, ikipe y'Abafaransa yabikoze. So izo engineer tutarajya wenda mu isiganwa, kuko isiganwa ritanga ibyayo. Ayo navuga ko mu by'ukuri niyo masura navuga ngo akomeye, ariko natwe mu Rwanda turakomeye, kuko dufite Mugisha Moise, dufite abakinnyi nka ba Maniza ba Eric, ubona ko bakumba kuri ritime bariho umwaka ushize ya mu masiganwa y'imbere mu gihugu. Nibakundira mu by'ukuri ntekereza ko nabo bashobora kuba ari abakinnyi bashya cyangwa muri top 10. Warugarutse ku bashobora gutwara izo etape ebyiri za mbere, abo bandi Banyarwanda uvuze Moise, uvuze Claudio, umuntu yabitega nka hehe? Mu by'ukuri nka etape y'i Musanze irashoboka, kubera ko burya etape y'i Musanze bisaba ko uba buriya kumenya umuhanda birafasha, ariko kukoreramo cyane bikaba akarusho. Ni ukuvuga ngo ni etape ni umuhanda abakinnyi bakunze gukoresha cyane buri mu myitozo. Buriya umuntu ujya nubwo tuzaba twakoze kilometero 199 ziva i Huye, ariko njye mvuga ko kuva i Huye kugera i Kigali kuzamuka byose navuga ngo nta kintu gikomeye kizaba kirimo, uretse intambara y'abantu yo gushaka imisozi. Kubera ko birashoboka ko tuzaba tugiye kujya muri kategori ya bwa mbere, tuzamutse kategori ya mbere ya Shyorongi, tugiye kuzamuka iriya misozi hagati ya Kivuruga na Buranga. Hazaba ari iyo ntambara yo kubanza kureba niba hari umuntu wabona amanota y'imisozi hakiri kare, niba urabanza gushyiramo iyo disitanse. Ariko icyo nabwira ko ari etape ishobora ku Banyarwanda ni uko unasubiye inyuma mu miterere ya Tour du Rwanda kuva kwa Valence 2013, 2014, uburyo wa Bosco bayitsinze. Navuga ko ni etape ishoboka ku Banyarwanda kugeza ubu ngubu urebye imiterere yayo. Naho kongera gusubira kuba Moise yasubiramo etape ya nyuma ya Tour du Rwanda navuga ko byagorana, bitewe n'uko iri etape akenshi navuga ngo umuntu uzayitsinda ni umuntu ushobora kuba yasigiye kuri Classement General atari umuntu uri kuviza amayo jone. Hari etape navuga ngo isa n'igize n'itandukanye n'izindi izava i Musanze ikajya i Karongi, iyo umuntu yayibona gute cyangwa yayibona gute? Ntabwo ari ubwa mbere ibaye, kuko ntabwo nibuka neza umwaka, ariko bishobora kuba ari nka 2017 hari iya mbere yigeze gutwarwa n'uyu musukabo w'umunyamerika nibagiwe izina rye, bakundaga kuvuga ko Lag Timothy. Ni isiganwa yatwaye, ni etape yatwaye, ariko bigaragara ko yari yarasigaye baramureka ajya muri breakaway. Indi yakurikiwe yatwaye n'umusore w'umunyakolombiya wakinaga ikipe ya Israel Cycling Nation. Icyo gihe nabwo byabaye ngombwa ko igituma nahita ngo ni nka etape ya transition, iramanuka nta kuzamuka kubamo.
nukuvuga ngo uyivuye Musanze uretse kuzamuka ku Musanze ufata byangabo wamara gukatariya ibisige byose ni ukumanuka bivuze ko iyo ujya kuyikina nayo ikintu cyose ugiye gukora gitekereze ko ugikora mbere yo kugera muri kano gace ara gasantire gakomeye mbere yo kwinjira wa ikarongi neza hano gutya niba rubengera nuko ngo bikorera byose rubengera kuva rubengera kugera kuri finish hose aramanuka kuzamuka gusigayemo gusa n'ahandi umaze kugera ku kivu ugiye kuzamuka ni etape ngombwa ya transition abakinnyi bakomeye ntago bazayikina cyane kuko bazabashaka kugira ngo bategure etape ikomeye ishobora no kugira byinshi hindura kuko yo izaba izamuka kuva gutangira kugeza isoje etape za virusize ijya mu karere ka Rubavu tuzaba tugiye kwinjira umujyi turi dirwandi byose bizaba biri kuba turi dirwandi zatsindirwa i Kigali hari etape izatsindirwa kuri Mont Kigali ni etape ya nyuma ariko icyo iyi etape ya izaba igamije ya iriya no gutangira kuyungurura abantu baza kwisanga kuri muri top 10 icyo gihe nibwo bazaho bazaba bakoze etape ya mbere ikomeye cyane ndende irimo itarimo imitego myinshi yahuye Musanze bafata akaruhuko ka Karongi bakina etape yo kwikarasa kugira ngo nibatangira gukina ari ama etape abiri ya nyuma bizaba bitakirimo intambara nyinshi so ni etape yo navuga ngo uburyo iteye irazamuka kuva kuko iyo virusizi urazamuka bizaba ari byiza cyane ko tuzongera kujya amerwe kubona abantu bazamuka dawe mu ijuru niba ntibeshye bishobora kuba ari nk'ubwa kabiri mu mateka igiye kuzamuka ntekereza ko nabo ibuze ko ari horo kategori ubwo kandi dufite horo kategori ya tetero dufite ya Monkigali dufite na Rebero ntekereza ko ushobora kusindareba neza klasoma zayo ariko ikizabigamije ni ugutandukanya top 10 n'abandi basigaye ukomoje kuri tetero iri kuri etape ikurikira iyo ngiyo izasoreza Rubavu kuko ni etape izahita ihagurukira Rubavu iz'igicumbi aho ngaho ntabwo bishobora gukora ikinyuranyo oya ikinyuranyo kiza nta kizaba gikomeye nk'icya Rubavu impamvu izabe ko impamvu barabanza kenshi babanza kuzenguka Rubavu nta kintu byica kuzamuka bava Rubavu bajya kugira ngo bafate Bigogwe ntacyo byangize kuko babikiri kare ndetse abakinnyi bagifite imbaraga zo kuba n'abatazamuka cyane bazamuka iki gisigaye kizaba gitambika kugenda haza basigaye kuzamuka imisozi yo muri ya Kivuruga na Buranga igice gisigaye rero ikintu kizaba kigoye ni tetero kuko tetero bayimara umwanya munini tetero kilometero 10 na horo kategori akenshi mona tuyimara mafi minota igira hagati ya 45 n'isaha icyo gihe rero kumara isaha uzamuka bizaba bivuze noneho yuko ntabwo nabwo ntekereza ko tuzabona ngo podium wenda ishobora guhinduka cyangwa se iketse ari umukinnyi wagize ikibazo wenda mubaye kuri podium ariko ikintu kizaba gikeneye kuri tetero hazaba intambara abantu batangiye gusiga be gushaka amanota kuko tetero ifite amanota menshi kubera ko ni horo kategori umuntu wenda ushobora kongeraho yakuye muri za Shyorongi yakuye muri za Kivuruga na Buranga agenda agaruka n'utuzotera turaguye mu kuva hariya ku buryo nabwo ntekereza ko umukino uzayitwara ntabwo breakaway ntekereza ko izagerayo nubwo itapi iri kure ugenyeje n'iminsi ariko abakinnyi benshi bazaba abafavori bakirinda ko hajyamo ibihe mbere yuko bakora itapi ebyiri za nyuma ku munsi ubanza iri siganwa tuvuye i Nyamata tuje i Kigali noneho aho ngaho mbere y'umunsi wa nyuma hazakorwa iki uriya munsi niwo munsi ni etape ikomeye kuko noneho abantu bazaba bari kwirinda ko abakinnyi bakomeye kugwa ku mutego w'umunsi wa nyuma niba wibuka neza 2020 twagiye gukina ku munsi wa nyuma Moyize afite amahirwe yo kuba bituye n'ibihe bito birimo yakora meditisifaziyoni yamurushaga ni ukuvuga ngo etape yo ku wa gatandatu ubwo ni etape ya karindwi izaba ari etape yo kwirinda ko niba ufite karasoma jenerali nziza azaba ari kwirinda ko bamwegera none ayikine neza bitewe n'uko nayo itandukaniro ryayo na etape y'igicumbi ni uko etape y'igicumbi ni ugira kuri tetero hejuru ariko inyuma ya tetero hari agace gatambika gashobora gutuma wa muntu we wasize nubwo wasizemo amasegonda ashobora kuyakuraho ariko etape yo kuri Mont Kigali irangira kuri some irongera hariya hejuru bivuze ko ushobora no kuba bitewe n'imbaraga mfite kuba ndi kukubona imbere yawe dufite metero ijana nkaba nagushyiramo amasegonda 30 bivuze ko rero umuntu uzaba ushaka kugira ngo agire umutekano wa mayo jone ayambaye ni ugukina neza etape ya hariya kuri Mont Kigali ikintu cya mbere etape igoraniyemo noneho iriya atari na Mont Kigali ni uko izazenguka ibice nini by'umujyi wa Kigali so kuko ikimara kwinjira muri Kicukiro navuga ngo ahantu hashoboka hose mu mujyi wa Kigali izagera navuga ngo ni
ni etape yubatse mu buryo bw'iburayi bakinamo hahantu ubona iyo bakina amasiganwa y'umunsi umwe amaclassique bakoresha ama uduhanda two muri karitsiye iyo rero bizatuma umukinyi abakinyi benshi bashaka gupira cyangwa se gutega imitego abo bahanganye bamutamo tuzuno kuko nubwo ubyumva gutyo muri umujyi wa Kigali uburyo bubatse uburyo uremye urimo udusozi tutagaragara urugero rwiza umanutse Kicukiro ugiye kuzamuka Kabeza harimo agasozi agasozi kabi cyane kuko uramutse utakaye umuntu akagutambikana n'urugero ahandi ashaka kuhita ashaka kandi hano agukuriramo ibi ibyo bintu rero bizatuma umutwe dutsoze toto turi mu makaritsiye niho abakinnyi bakomeye bazashaka gutangira gusaka ikintu basigaye abagenzi babo nubwo badashaka etape ariko ashaka ibihe byo kujya kuri class marginal none ku munsi wa mbere yirinda ikintu cyose cyatuma aba nibura umuntu avuge ngo ese najya nibura ku munsi wa nyuma turudi Rwanda mfitemo umunota ndikurusha umuntu wa kabiri nkurikiye icyo nicyo kizatuma etape rero ya karindwi izakomera ikomezwa n'icyo kintu cyo kuzenguruka cyane mu mujyi wa Kigali kuko bizaba bimeze nka habaye mutuntu batwita ngo ni ama village cyangwa se udukrosi duto duto ku buryo ntekereza ko bimuntu bizatuma isiganwa rikomera kuwa gatandatu none gutegereza finali ku cyumweru harimo kwa mutwe hafi inshuro eshatu harimo ku irebero aho ngaho noneho biraza kugenda gute ni etape navuga ko nagize amahirwe yo gukurikira uyu munsi kwiga kureba uburyo umuntu yakinamo uvuye ku irebero uramanuka ugere hano Rwandex utambike uyu muhanda wo ku mazi nugira hano ujye use nk'ujya kuri Cercle ariko nugera kuri Cercle uta umuhanda ujya i Nyamirambo ahubwo uhita usubira i Gikondo nugera maze kugira hano i Gikondo aho kugira ngo ukomeze hirya uzahita uzamuka noneho usubira kuri Merezi ya mbere Merezi ya kabiri usubire ku irebero umanuke mu miduha ujye LP nugera kuri LP ujye kuri tapi umanuke Kimisagara uzamuke kwa mutwe nuzamuka kwa mutwe uzahita ukomeza mujya kuri 40 uhita ugaruka ariko ujya kuri Onatracom noneho bahita bafata mu mujyi bamanuke ku Muhima basubire ku Kinamba basubire ku Haru noneho iyo nzira bongere bagende kuri Cercle bazamuke so urebye ikintu cy'ambere kigoye ni Cercle nibyo breakaway za mbere zatangira tukimara kutangira kugira ngo abantu barwanire ko niba nishoye kuzamuka ngo niba ikintu batazamuka cyane nibura muri bamfatire bangabanyiriza ibiye kwa mutwe ubwo ni kuri rap ya mbere irapu ya kabiri nabwo ntago bizaba ari ikibazo ariko irapu ya gatatu igaririza ihuta rishaka kugira ngo none kuko tuzatangiye gutegereza umuntu ugomba gutwara amayo jone igaririza ihuta cyane muri rapu ya nyuma ariko noneho byose bizaba mu kuzamuka amapave ajya ku irebero kuko hariya kugera kuri iriya rompu yo ku irebero bizaba bisa nk'aho bicyoroshye ariko burya iri etape ikintu kikomeza no kurenzaho nuko iyo uvuye kuri iriya rompu yo ku irebero kugera kuri Canal Olympia nibwo uriya kuri rompu yo ku irebero ni kategori ya mbere ariko iyo ngiye ukora akantu kazamuka kagera kuri Canal Olympia bitewe bahoro kategori hariya rero icyo gihe byose bizabira niyamwibuka neza etape Moise yatwaye Moise agezemo hariya hariya amaze kurenga ya rompwe nibwo yatangiye kugerageza ya Alexandre Genese na mugenzi we kuko hariya uramutse uzamutse neza ufite cadence nziza hari pente iremereye cyane ntekereza ko byatuma umuntu azamuka ndetse akagerayo ariko byose Tour du Rwanda iri kuri etape ebyiri za nyuma nubwo umuntu ashobora n'uwaba yabaze neza yatangiye gutekereza gushaka we mu minsi ya mbere yashaka ibihe bituma aba hafi ariko iyo minsi ya nyuma agatangira gushaka amajwi n'uno mu buryo bwimbitse mu bakinnyi bavuze cyangwa amakipe bavuze ashobora kwitwara neza muri Tour du Rwanda ntabwo numvise muri ikipe ya Total Energy ntabwo numvise muri Eritrea kubera iki Total Energy sinzi wenda uburyo babitekerejemo ariko nge navuga ngo ntabwo bafite amazina akomeye kuko ubushize bafitemo tuvuga ngo bafitemo ba Alexandre Genese ni umukinnyi ufite etape ya Tour de France gusa ikintu aya makipe abakomeremo bitewe n'uko ni Abafaransa baba bashobora kuza bakazana impano nshya urugero rwiza ni uko hari umukinnyi utari tuzi twa Sandy Desjardins watwaye etape yarangiriye i Rwamagana niyuka nka BNP yaduhaye abakinnyi nka Axel Laurence waje akabasha kwambaye umuyo jaune ho ntabwo ushaka kujya mu mazina kuko bafite amazina atazwi ariko ni amazina aje kugira gute aje kwiyempoza kuko ni ekipe nyuma yo gutwara Tour du Rwanda batwaye 2021 yatwawe n'uyu musore w'umuespanyol ntekereza ko barabizi ko ubwo bagiye mu bantu bagomba kudefanda ntabwo rero navuga ngo bafite amazina akomeye asanzwe azi kuri Poletto
peloto mpuzamahanga ariko nabo bantu bashobora kuba babikora Eritrea Eritrea irimo irasa nk'aho yatangiye gutegura generation nshya kuko hari generation yaje irimo abasore nka ba Danet Kremanote Berihane abo baragendanaga nyuma yaho generation burya ibifite abantu bayiyobora hakaba n'abandi bagenda binjiramo n'abandi basohoka mu bandi bakurikiye icyo gihe harimo abasore nka ba Yob Metkel haje bitwa ba Emmanuel Gabriel Gabia aho ngo baracyakina Emmanuel aracyari muri Peloton Auto bafite amazina mashya n'abagiye kuza atanamenyerewe cyane nk'uko wenda umuntu yavuga ngo ba Enoch umuntu yavuga ba Tesfazion so ntekereza ko no gutegereza ibirenzo bashobora gukora bitari ibyo amazina kuko Eritrea ni igihugu cy'amagare ibyo bakora byose akenshi igihe navuga ngo umunyeritere uko wamubona kose nubwo yaba ari umubonanye igare ujye umenya ko azi igare so kuri Eritrea rero ni ugutegereza amazina mashya agomba kuza kureba ko yakomeza ni bande bivuze gukurikira ba Tesfazion ni bande bivuze gukurikira ba Enoch Murubran ni icyo kintu umuntu yayireberamo ikipe y'igihugu ya Eritrea yo kureba revelation amazina mashya ni bande bayibuze ko yowe na Danet Kremanote ntategereje ibintu byinshi mama namutegereje ibintu byinshi nibyo kuva 2010 twari turi di Rwanda ibyo yakoze ariko kuva 2021 nta kipe afite ariko none ushaka kubikora umutoza wabo akavuga ngo mujyanye nk'umuntu ufite ari ya amateka mu Rwanda so girageza urebe ku buryo wakempoza ugiye kugaba izina ryawe tureko nibura hari ikipe wabona kwakira ko nk'unga Birana afite ikipe twa nubane bingo sinabirashoboka ko ashobora kuyabona ikipe mu by'abanyarwanda bitezeho byinshi cyangwa twitezeho byinshi harimo na Team Rwanda yacu irimo Mugisha Moise irimo Nsengimana Jean Bosco irimo Niyo Nkuru Samuel Masengesho Venker ndetse na Manizabayo Eric ni ikipe kuri wowe ubona gute witezeho iki gusenyuka ko cyangwa se kutabona ibyangombwa kwa Benediction navuga mu byahaye amahirwe ikipe y'igihugu kubera ko aba bakinnyi muri abakinnyi bose batanu bahari umukinnyi wenyine washoboka w'ikipe y'igihugu hari n'umwe wenyine ni Niyo Nkuru Samuel kuko abandi basigaye n'abakinnyi ba Benediction so ubwo igisobanuro kirimo rero ni uko imbaraga za Benediction zaje mu ikipe y'igihugu ku buryo ntekereza ko wenda mbere hashoboka gutekereza ngo wese twakinisha abakinnyi batari imyaka 23 ariko ntabwo wakinisha abakinnyi 23 usize Moise hanze ntabwo wasiga Manizabayo hanze abakinnyi beza babiri twagize mu Rwanda yaba mu masiganwa y'imbere mu gihugu n'ayandi umwaka ushize kuri Bosco ni umwe mu bakinnyi sinzi niba tuzongera kubona Bosco ufite imbaraga za 2015 kuko yari afite imbaraga nyemvuga ngo z'umurengera bishobora ko yakoresheje imbaraga agomba gukoresha no mu myaka yagombaga gukurikira ariko aramutse Bosco ameze neza kuri Bosco na Mora Etape cyangwa se ngomba gutekereza nk'umukinnyi ajya gukina Grimpel ushaka ariko si ntekereza Bosco nk'umukinnyi wavuga ngo arakina Classement General ariko muri ino ekipe Manizabayo Eric na Mugisha Moise bakina General none ukaba ufite umuntu nka Samuel wo gushaka etape nk'igihembo nk'icy'umukinnyi uzamuka nk'uko byagenze 2016 niba nibuka neza Mugisha Samuel aza muri Tour du Rwanda bakamwituza ngo ati wino we nta ukina ukine bira kara gahembo ka k'umukinnyi uzamuka kuri Venker we si byinshi cyane kuko ntabwo navuga ngo n'umukinnyi wagaragaje imbaraga mu masiganwa twakoze umwaka washize uretse mwisiganwa twa rya Heroes Cycling Cup ryabaye mu ntangiriro z'uno mwaka aho twamubonye ajya muri we na Jean Eric bajya muri sprint ariko hasigaye ntabwo navuga byinshi ariko bari abakinnyi beza umukinnyi nk'uri udafite izina ni umukinnyi uba uri au service de l'équipe niwo mukinnyi ushobora kuvuga wenda ngo ni urugero nakurira abagenzi banjye natwara umuntu wagize ikibazo ni wenda habaye nk'ikibazo cy'umuntu wa nk'umuri abo batanga ngo yikina Classement General uburyo yagize akabazo niwo mukinnyi ushobora gusigara akamukurura nta kintu abara kuko nta mabare nyinshi afite icyo yahawe ni ugufasha bagenzi be kuba bakitwara neza mu isiganwa Patrick Byukusenge ukunze kuvuga cyane ko ari escort ntabwo ari mu bakinnyi batoranyijwe kuri wowe ntabwo ubona ko ishobora kuba ikibuho cyangwa se wenda bijyanye n'aho imbaraga ze zigeze ntabwo yamerewe kuboneka muri Team Rwanda Byukusenge Patrick ntekereza ko ikintu gikomeye kugeza ubu ngubu ku mbaraga wenda sinjya kuvuga ku mbaraga ze cyane ahubwo ndaza ubundi ikintu akomeyemo ni leadership kuko umwe bakinnyi avuga ngo wagize amahirwe yo kubana n'abakinnyi mu bakinnyi nabonye mu minsi maze mu igare ry'u Rwanda bari bafite ikintu cyo kumva gusoma umukino w'igare no kumva neza no kubona uko isiganwa rigenda bari twagize hadi tukigira na Valence abakinnyi bumvaga neza icyo kintu undi byashokaga byari Didier yabivuyemo hakiri kare
Patrick ni wari usigaye afite ikintu. Ntekereza ko wenda n'imyitwarire ye muri La Tropicale nubwo atari isiganwa rye, bitewe n'uko isiganwa ritame kandi we n'umukino uzamuka. Ntekereza ko wenda umuntu nk'umutoza wari muri iruhande babanye igihe kirekire n'uryitwa mwakuze, ntekereza ko icyo bitaye ko iyo wenda hashobora ko wenda hatikirije ikintu byashobora ko wenda yajya mu mwanya wenda tuvuge nk'uwa Venke. Ariko ntekereza ko wenda umutoza yatekeye ikintu ko Venke ni umukino ushobora gukora sprint, ubona ko ushobora kuba yajya muri sprint buriya nicyo yagitekereza, kuko ntabwo afata nubwo dufite amaetapu abiri ashobora kuba yakina mu buryo bwa sprint, hari irya Gisagara, hari ndetse n'iri siganwa rya netapi ya Rwamagana. Ntekereza ko hari uburyo umutoza balance akareba ngo reka ndebe wenda ibyo ngibyo, ubwo byose ariko bigenwa n'umutoza kuko yamaranye nawe igihe kirekire, ku buryo wenda ashobora kuba washije imbaraga ze, akaba ariyo mpamvu wenda yavuga ngo niyo mpamvu atamushyize muri squad. Ngabona abanyarwanda batanu bari muri tuzigana y'uyu mwaka, ariko n'abanyarwanda icyenda muri rusange, kuko hari n'abandi batatu bazaba bari mu ikipe nshya ya May Stars igiye gukina Tour du Rwanda bwa mbere. Iyi kipe ni iy'abanyeritereya ariko ikorera mu Rwanda. Birumvikana ko harimo n'abanyarwanda, tuyitegeho iki none? Nta byinshi nitize kuri May Stars. Impamvu no mu masiganwa imbere mu gihugu ntabwo tuyizi tuyibona nk'ikipe yigaragaje. Mu bakinnyi batanu, batatu n'abanyarwanda, babiri n'abanyeritereya. Abanyeritereya ariko nabo bataba muri Eritereya, n'abakinnyi b'abanyeritereya baba ku mugabane w'i Burayi. Navuga ko uretse iby'isiganwa umuntu ahindukiramo, ariko abakinnyi ngeneye ku bakinnyi batatu b'abanyarwanda bahari, ntabwo ari abakinnyi bavuga ngo si abeza dufite mu Rwanda, ku buryo umuntu yavuga wenda ngo wenda May Stars iza kuba itaratumiwe, yaba ugiye umukinnyi mu ikipe y'igihugu, ibyo nabyo nabishidikanya ko baboneka. Icyo kintu rero navuga ngo ni ikintu navuga ngo nta bintu by'ibitangazanye niteze kuri May Stars, yewe yaba kubanye no kumenyeretera abazaba bari kubakinira, kuvuga ngo wenda ngo hari ibintu bazakora oya. Kuko isiganwa rya mbere kugeza ubu ngubu ryo hanze bamaze gukina ni isiganwa bitabiriye mu minsi yashize rya Sharjah, nabyo bidafite umusaruro ushimishije, kandi noneho ni isiganwa ritambika. Mesa nta byinshi navuga ngo umuntu yahitegaho muri uno mwaka kuri Tour du Rwanda yabo ya mbere, ariko ikintu cya mbere bagomba guharanira ni uko njye navuga ko basa nk'aho babaye invite, kuko muri selection ya mbere yakozwe ntabwo bigeze bazamo, kuvamo kwa Benediction byakererewe, bahise basa nk'aho baza gufata uwo mwanya. Icyo bagomba gukora rero ni uguharanira uwo mwanya, kuko ntabwo bisobanuye ngo niba umwaka May Stars ijemo umwaka utaha izagarukamo, kuko umwaka utaha ushobora gusanga haje amakipe menshi ari pro continental. Haboneka pro continental biba bivuze ko hagati ya continental na national team zimwe ziri kuvamo, ukibaza no ku makipe atumirwa Afurika y'Epfo, Maroc, Algeria, u Rwanda na Eritrea hari yaza, kuko tuze kwibukira nayo ko Ethiopia yasigaye, iyo nimba ndabara ya makipe y'ibihugu by'igare. So bivuze ngo May Stars ikintu bagomba gukora cyane ni ukureba uburyo biyempoza kugira ngo nibura izina ryawe teta ryibajyana muri Tour du Rwanda. Dusoza ndakubaza no kuri Moza Eric, ni umukinnyi ukabonye ukiri muto uri mu bantu avuga ngo mu bashingiriro cyangwa mu bahanzwe amaso, agiye gukinira Bike Aid muri Tour du Rwanda. Ni umukinnyi noneho uza kubona gute muri Bike Aid, ashobora kuza gukina gute? Ndumva ntabwo nibuka neza umwaka, ariko birashoboka ko ari Tour du Rwanda 2021. Ndumva Moza Eric ari umwe mu banyarwanda baje hafi, kuko ushobora kuba ari muri 15 ba mbere niba ndibuka neza. Mwiza cyane, taye nziza nkunda, ubona ko ari mu isura ya Mugisha Samuel muri 2017-18 gutyo. Arazamuka, yagize amahirwe mu uno mwaka wo gukina i Burayi, kuko buriya iyo ugize amahirwe yo gukina muri peloton y'i Burayi hari icyo bigufungura mu mutwe, mu buryo bw'imyitozo amasiganwa menshi kandi yegeranye. Twaramubonye mu masiganwa make yo mu mpera z'umwaka muri wa kinyo se w'abanyarwanda, mu bakina avuga ngo bashobora kuza hafi kugeza ubu ngubu ukuri Classement General ni Moyize, ni Maniza wa Eric na Muhoza. Abo ni bakinnyi batatu navuga ngo kugeza ubu ndebye imiterere y'isiganwa n'uburyo ameze, navuga ngo ni bakinnyi bashobora kuza hafi muri batatu ni w'abanyarwanda, navuga ngo batatu ba mbere muri Tour du Rwanda. Gusa hari ibindi bizamo, nabo bafite amahirwe yuko nubwo muri Bekied ariko burya ashobora kwisunga umunyarwanda mu isiganwa, ibindi bikaza gukemukira kuri finish, ariko nawe ni umukinnyi mwiza. Arasabwa iki rero? Na avantage abonye muri Bike Aid, imiterere ya Bike Aid ntabwo ari ikipe ivuga ngo babaho ubuzima bwa Rix, ariko ni ikipe iguha chance yo gukina
ahubwo ugatwara ibihembo byawe. Imishahara ntabwo iri hejuru cyane, ariko ntekereza ko agomba kumenya isomo Hadi Janvier na Bosco bahuye na muri Beckhead mu mwaka wa 2016. Niba nibuka neza ubwo yamaze gutwara Tour du Rwanda Bosco akagenda bikanga abyaza umusaruro aya mahirwe, kubera ko iyi Beckhead hari abakinnyi benshi yagiye amahirwe. Tumutumutega ba Jesse Ewart amaze kugera muri Terengganu na makipe ya Malaysia, kugeza ngo ubona ko ishyiramo ubushobozi. Ibyo byose rero ndiyo mvuga ngo ni amahirwe Muhoza Eric afite, kuko Beckhead ikina amasiganwa menshi. Amasiganwa menshi rero ahita ku expose ku buryo n'ushobora kuvuga uti ahuko byagenze. Urugero Enoque Mulbrahan, umukinnyi wa Beckhead mu minsi yashize, ariko wabashije gukina neza ariyempoza, no kwiyempoza kwe ubu ngo ikipe ya Pro Continental. So Muhoza Eric atekereze ku kintu cyo kuvuga ngo iyi ni platform Beckhead impaye, nzakina amasiganwa menshi ay'i Burayi, ayo muri Afurika ndetse n'ayo muri Aziya, ku buryo nazamura nivo, ndetse wenda ku buryo bishoboka nko 2025 agomba kuba nibura atekereza ko umukinnyi agombye kuba mu ikipe ya Pro Continental.